We ntabwo wize. Ese harya wirirwa wahira ubwatsi? Barayaciye we. Ntabwo njya ncika ariko. Cyaze barya kare wambaye neza. Umva utu tuvuta se noneho two wadukuye. Ni iki muri kinga, njyewe ntabwo ndi nkawe uhora mu kenda kamwe, reka reka. Nyame mura mu kenda kamwe ntukanserereze. Gusa ibyo tubyore tugende tujye kureba ba bagabo. Shaka njye narakubwiye nzakugeza ku iterambere nubwo uhora wambaye neza. Sinakubwiye reba nk'iki kibanza kiri gupfa ubusa, uretse kugera amafaranga yose ahita aba tuhita tugeraho tujya bahita badukorera mu madorari, utagira ngo ibi ni ibintu biba byoroshye. Reka njye mba natekereje umushinga ukomeye, tugendesha nk'abaduha idorari rimwe na miliyoni iba. Ubwo mperuka hano hakurya twasanze hariya niho nashakiraga umukomisiyoneri, kuriya kari akantu gaciye nyine k'agaparite, hariya niho. We mani ntabwo ugurisha imbuga nini, we ntabwo ugurisha imbuga nini, hariya ahantu hangana hariya rwose, hariya hose, hariya hose hose, hariya niba hari urutoki mani, hariya ni mu kwanjye mani, ni mu kwawe, hariya nagurishije kera, wambarizaga umukomisiyoneri, hariya ni mu kwanjye, hariya rero nanjye niho nakubwiraga nashakaga kuma maze gutanga hariya ko utigeze ubwira neza ngo nkubwire ibyo ari byo, ariko hariya hose ni kwanjye mani. Mperuka nyine hari abantu bacukura amabuye bacukura, nanjye numvaga mashaka nkahakorera ama business zanjye, urumva hari ukuntu nkora business zanjye nkagurisha agace kamwe, hari igihe mba numva nyine hari aho ukeneye kujya amafaranga. Ntabwo ujya abantu, we ntabwo ujya umbwira, ntabwo njya nkubwira, wowe ujya umbwira dukore business zanjye tuzadukora. Niyo mpamvu muri ino minsi ndi kukura, dore inda se shaho hari ahantu banamaye makeya, reba akantu kangana kuriya mani, gusa nyine hari ahantu hari ahasigaye nshakira undi mukomisiyoneri kuko nanjye hari ahakurya amaguru. Wowe reka tujye dukora business nawe ubundi ibyo tuzavamo. Reba ahantu hangana kuriya nagurishije, urebe n'aka kantu koko, ibyo ni vuba vuba, ni imbere imbere cyane, imbere cyane. Ariko ndumva uri kunsubiza nkaho waharebye neza, ni hariya naharebye mani, si hariya siri kumbwira mani, hariya naharebye. Reba nawe, reba imbuga ingana kuriya nagurishije, urumva hari ahantu hananiye. Ntacyo ubwo rero nzagura hariya. Weka mupira, weka dukore business nawe ubundi ibindi sha ibindi bizikora mani, ibindi bizikora wowe. Ubonane nanjye. Ngaho kwizo wari ugiye se? Mani nayo ngiye mani hariya mu rugo mani. Oya twari tuje kukuranya nyine bafite gahunda ya Zanzibar. Fresh. Banza unyumva ariko. Banza unyumva ndiko kumva. Baza ngo ngufitiye iyihe deal? Baza ngo ni iyihe? Ko tugiye gukirigita amafaranga akaturenga. Ugeze waredere. Wowe narusha. Umva se we ngwino. Mufite mwumve nyine ukuntu bimeze. N'ubundi ndabizi musanzwe mukorana. Ko narinje kukureba hano. Nje kukureba hano n'ubundi kuri ko nawe njya mubona nyine none wumva ikintu giye nshaka kumva abaye iki nakuye ku isambu ya danje, umva iva nka hano ikagera hariya, umva iriya se nka miliyoni magana angahe zose hafi za miliyoni neza cyane. Isambu se imeze gute? Umva isambu nyine ukuntu imeze, sibyo ngiye niyo umukire nayikuyeho, none ikibazo ngiye nahise ngira mudugudu yambereye ikibazo ahita bingerekaho nkumvisha amasambu. Rero kumbwira ako kantu nagakoraga n'inzara nari mfite, ubona mura nambaye akenda kamwe ngo sha mitangira igitekerezo. Ariko nanjye muri ino minsi nagukemangaga amafaranga ubundi wayanyweraga ko meruka ubushize duhura. Uyu ntabwo umuzi yenywera amafaranga ngiri. Uyu ntabwo umuzi, deal ze ni za zindi zitajya zirya pe. Okay. Man, reka nkubwire Reka se. turekeraho, reka turekeraho. Kuba Turase wambaye- ku ntego, reka turase ku ntego. Iyo sambu ngiyo mperutse kugurisha ejo bundi, bagishyuye mu madolari. Urumva agafaranga cyagafite karacyanyirigita ni kenshi cyane. Mbwira none, iyo sambu iri hehe ngo mbe mbahaye make? Amafaranga hano ntabwo ukina, ndacyafite hano kuri Kigali. Amafaranga urayafite, ntureba se niyo pasi. Nakubwiye burya. Niyo mukiraba. Nakubwiye ngo Ayatwaye ahubwo dake. Tuzajya njye none numva ikintu nari nje kubabwira. Uzi isambu ukuntu ingana nyine, kugira ngo rero yitwe yacu kujya tubone uko tuzayigurisha. Ariyo mpamvu nari nje kubareba, nje kubiyambaza. Nkeneye ko mundebera ibintu by'ibyangombwa nyine by'ibipiratano, mukankorera ibyangombwa. Murabyumva, urabizi wowe n'ubundi wenda kuzi ngo kujya Man, ubikora. Deal ndazikora. Nubwo ari ubwa mbere nkuzaniye. Deal ndazikora, ariko mudogodo uri hariya katoroshye bro, aya mudugudu. Mudugudu uraba umeze nk'idage, uriya ni idage. Umuntu akubona ko wambaye imyenda umunsi, iminsi yose wambara umwenda umwe, uwo muntu ntabwo aba akuzi. Sinari ndi kukubwira ngo umudugudu ako ukuntu tumushyiramo. Mudugudu Ukajya nta bwenge afite bw'izo deal, nta bwenge. Binteye ubwoba ra. None se Kugura ibintu bidafite icyangombwa na mudugudu ntabyasi. Akumanika nkubwiye, sibyo man? Mbese ko nje N'ubundi ibintu dukora ni ibintu bisanzwe, ibibanza turagurisha. Urabizi ko nakweretse kimwe. Harimo n'ubwoba pe. Urabizi se? No, Cyangwa iyo sambu nakurikije ubwo byose. nangahe muri make? Reka tufatiraho iyo sambu nangahe? Uretse gato nkubwire, Imitungo. uretse gato nkubwire, sibyo? Jewe kuriya dusanzwe tubikora n'ubundi, uriya mudugudu man kumukora ni ibintu byoroshye, turahita tubikora. Icyangombwa turajya piratanga. Nabyumvise. Wimubwira byinshi, yabyumvise. Ahubwo mukire mukire mubare. Icyangombwa nicyo nshaka. Uri kumva icyo subiza ibyo kwiyambaza rega Ibyo n'umuntu nzi nyine biroroshye, ubizobereyemo. Yes, wese. Aha kore kantu niko dukeneye iyo sambu. Noneho mfite amasambu menshi, so abonye amasambu yose nagiye nkunyuzaho ariya yose ni kuri tuyarigata rimwe. Abo bakira nyine umuntu akajya aza kubaka Ahubwo mwebwe muzana amafaranga. Bahita bamunyata bavuga ati Noneho ngo wari ukuntu bimeze, ngo twe sibyo? kuguhiga. Ukuntu bimeze, buretse amafaranga muri ino minsi asigaye agenda nk'umuyaga. Amafaranga. Banza ushyiremo hano nimero yawe, Aha. nzabona uko nzakubona, kuko kubona abantu muri ino minsi biragoranye. Zana wamburira hasi ngiye ko n'ubundi Banza nimbo ndeberemo. nirwo yikatira ahangaha. Ah. Imihanda yose ngenda Ndumva yigiye. imbumba mwarababaye, buretse. Ngiye yose ndayikinyereye. Hano ngiye kuba mbahayemo nka 700, ndabakubita nyine mfitemo hano amadolari make cyane. Dore n'izo ino minsi umaze iminsi waragize. Ayo ntabwo ari amwe y'amapiratari. Sigaho nyihishamo. Ni ayanyayo. Sigaho nyihishamo bro, sigaho nyihishamo. Akira hano harimo nka 700 uzandeba. Akira zino ziruzi. Sinari nabikubwiye ngo tuzajya. Ubu sinagomba ngo tuzatunga amadolari ukamaka. Noneho reka njye mbe nzamutse nyine ubwo. Noneho aro. Reka mbe nzamutse, turabonana. Subizi se nkwaye nimero yanjye. Urampamagara. Ubwo nyine nzababaza umugabo n'ubundi ari isambu yari agiye kuma nashakaga, nzamubaza. Reka mbe nzamutse. Hariya amadolari Sigaho ngiye nyihishamo. ngo karanga. Harimo nka magana Nimero yanjye y'isevingi. Nabibonye neza. Nayibura bikaba bibi. Urahita uyibona, nanjye ndaguhamagara. Ramba ipasi ubona inyengi ya telefone. Ariko ndaza gushakana imikuru. Nta kibazo. Nuko cyane nawe ukagura telefone se amafaranga angana gutyo wowe, ahubwo se ugomba kugurira akantu. Ariko se twari tuje kugira ngo dukorere ibyangombwa. Nyine ibyo ni ibintu Cyangwa byanjye ma. uriya ni boss. Ni boss yawe. Suriya yanjye burama. Ese Ibi bintu murakora? urabizi Ese ko yari ameze ko nk'umuntu? njye ni vuba vuba ma. Njye ibyangombwa ntabwo kandi ibyo bya mudugudu mureke man, iriya ni itari murumva wowe vungu. Urabona nta nyota bwagiye bugira icyo mwibwira. Aka ni amafaranga yari nangiye kuyaba. Ariko nawe umpaye make. Kandi nangiye kuzanye mu. Baduhaye angahe? Se baduhaye nka 700. Kandi azabaha ayandi, azabaha ayandi. None urimo urahama rimwe kata. Aya ngaya harimo nk'udukweto. Kwenda gakora. Aka aya ngaya n'ubundi ntabwo njye nta n'ikintu naguramo. Aya nzayabika, nzayapfana. Uriya Kaga se ukamanika mu ni urwibutso aya ngaya. Ahubwo tuzatambeshya, tuzatangira. afite amafaranga menshi. Ndi kumva natanaye. Wowe ugiye tuzakugurira ejo mu kanya duhure kuri ka Oya man, kabari. ni akagwa man, kangwa neza nabi. Wowe genda. Nyine akabura se ubona ayo mafaranga we wayavunjisha he? Ntabwo turavunja. Inanga hari ahantu uzi bayavunjisha. Mu gitondo ndabyuka nabirangije, munyinisha murabizi ibyo nkora. Sawa, bye. Ntaribi. Genda. Ntaribi. Bye. Uciye usanzwe umanuka iyo ngiyo mu miringoti se. Cyaze noneho. Uyu muhungu yararangiye. Umva rero mubwire. Genga zana na yaya. Zana na yaya yandi. Ese ko nzi ko tugabanye birangiye? Ni ukuntu turagabana tugenda nese ngo reba nk'ibi byose ari ubiki. So nkaya ngaya abiri. Harya ni abiri cyaba ari 100. Rebera neza, aba ari 100 cyaba ari abiri aya ngaya. Reba arayaciye we. Ye. Ntabwo yacika ariko. Ubundi se ubu ngubu bariya bahungu ntabwo badatuba. Aya madolari ni aya nyayo? Ako noneho wumva njyewe nkubwire, sibyo? Wowe nawe wari unyibye. Njyewe reka nkwereke ukuntu tugiye kubigenza. Ngiye gufata ayafata aya ngaya. Si nk'aya abiri, njye simfite atatu. Noneho ukuntu tugiye kubigenza, nanjye ndatwara aya ngaya abiri. Aya ngaya abiri n'ubundi nzayapfana, nyamanike mu rugo, njye nyibukiraho, ubwo tuzatangira kurya nyine nayo bagize gute. Ariko nanjye reka mwigane we. Ubu ngubu n'ubundi nshobora guhura n'abantu. Uyu munsi ugiye kujya kunywa kagwa, ndabanyafite hano. Witonda kagwa. Ngo ugiye kujya mu bintu byo gusinda, wari utangiye gukorera amafaranga ahagije. Amafaranga narangaye. Ona atarimo nk'ibimiliyoni. Ni amamiliyoni abiri. Noneho rero sa kino iki kifaranga kimwe badusigiye, reka se ikidolari nyine, kino kidolari turagenda tugiye kujya ahantu ngo bavunjishe. Njya numva ntibadutubure n'impamvu nemeye gukorana nawe, ngo kubera ko ngo natize, ariko ngo ntago nize. Harya ngo avunjwa angahe? Avunjwa angahe? Ibyo ntabyo nzi, turabimenya tugezeyo. Wowe ntago wize? Ese harya wirirwa wahira ubwatsi? Wirirwa wahira ubwatsi se? Nibutse ko uri nkandagira bitabo nkanjye. Reba ukuntu tugiye kubigenza. Ugiye kujya ahantu bayavunjisha. Nyine ni ukugenda tuyatsinda, ahubwo bataza no kuyanyaka. Urumva mbaye umukire, urumva nindamuka mbaye umukire bashobora no kunyambura. Ukuntu bigiye kugenda, aya madolari gako iki gifaranga, sibyo? Kino turagenda ayo bari buduhe yose duhita tugabanyiramo hagati, turagabanira hagati. Ubwo nyine warahita ugenda waretse tukayisatura, ugatwara iryawe nanjye ngatwara iryawe. Urabura iciye none amafaranga dushaka hano turi buyabone. Urabura iciye nese kuri ico no kuri satura. None se si idolari? Tonda noneho wumve. Turagenda turivunjisha amafaranga yose baduha. Turagabana. Noneho nitumara kugabana, kuko iri ngiri hari ukuntu ushaka kurijyana abo bahungu nabo, nubwo nabizeye se ubundi se ubu buri dolari ni original. Ni original? Nyumvire. Riravuga. Shiraho urebe, shiraho. Kuriciraho naba ndikweje kandi ryatari. Turagenda noneho nitumara kugira gute kuyavunjisha. Ko mbona hari tuhita tuyavunjisha, nitumara kuyavunjisha urafataho kimwe cya kane, mfate kimwe cya kabiri. Ubwo rero tujya kugira gute kunywa urwagwa. Okay. Kurota kibanza simeruka cyari kirimo umurimara, kandi ubu wabona ari kakagabo kakigurishije, kakandi gakunda guhaga impande y'ibibanza by'abandi. Ubu aka kanya Mudive yabonye amafaranga yo kukibetora, abona ko karakiriye, dore ko kasigaye kagira. Ngomba kubimenya neza, reka ngumye nemberemo. Gacakahonyora noneho byabaye bibi sha. Ibyo nahoze mbikubwira ni ukuyagabana cyane, kugira gute ubundi tukabaho dutangiye kwishima no kunezererwa kuri mudugudu. Nigendere tujye kuvunjisha.